kakozwe mu buryo budasobanutse ubwo niba tuvuge ko bahari bazahano niba badaharize kandi byaravuzwe mu kanwa ka ariyo mpamvu yagendewe eh kuko bavuze ngo kurwara si ikibazo ikibazo nuko harimo nabantu bahimba eh none se ukwemera kawe gushingiye ku kiye gitabo bibiliya batubwira imirongo byanditsemo ko kwambara agapfukamunwa ari bibi imana byanga gukaraba ari bibi eh nane tugira kubahiriza amategeko yayo eh covid ni ubwayo kurusha abaganga abanyapolitike bazi covid cyane kurusha abaganga so I wonder why bagasaba no gutwereka ukuntu abaganga banduye so ibi bintu ni bareka abaganga batwereke what's going on kuko uyu munsi niba makuru avuga ko ari abantu batarenze bangahe wagakora gina ihuriro ihuriro bikarajya bimufashe karajya bimufashe my dear brother hanyuma sindajya kure n'ubundi ya iyi covid ntabwo ndi kuyikura kuyikuza cyangwa se kuyirata bajya guhagarika champion y'u Rwanda batubwiye ko batakwihanganira kubona abantu bakwirakwiza covid reka nizere ko muri hose muguhe neza nyine kensi imfura yacu nizere ko nabameze neza bwana mutabaruka eh meze neza cyane byose ni barabara eh ibibazo byawe bibazo umunsi wundi ariko sinabaza cyangwa umunsi ndugushima no kunenga gushima no kunenga ariko sinabaye no kukubaza bisanzwe twiganira tumaze kubona abantu b'ibihangange bakomeye barwara covid 19 ariko icyo gitangaza kirimo nindu igihangange kidafite kidafite amaserire ni iki ibyo bintu umuntu bifata mu kanyenge bintira n'umujinye dayeri umujinye se wiye kuvuga ngo kanaka rwaye covid icyo iyo ni inkuru why do you ask me that ubu ngewe sinayirwaje ngiti wowe ntiwayirwara ubanye nyirwaye hari wavuga ati nawe yayirwaye hari ibintu bimwe rwose ariko sindakubaza hari ibintu muha tansiyo ngiye ntagenda nakunda bayi ntabwo ndakubaza dukomeze ni president Emmanuel Macron igitangaza kiri he yarwaye covid kutayirwara nicyo kibazo aho umva nyine se ko yo sindanakubaza muri iyi minsi ishize yabonanye n'abayobozi bakuru b'ibihugu barimo abaminisitiri b'intebe bageze ku 10 hanyuma abakirira ahantu hamwe babakirira ahantu hamwe kandi aho babakire bari abantu benshi kandi ngo mu Bufaransa bavuga ko abantu batagomba kurenga abantu batandatu niba ari ihuriro ry'abantu ntabwo bagomba kurenga batandatu kubera ingamba zafashwe ariko we yakiriye abantu benshi icyarimwe noneho rero burya nta bayobozi batagira batavuga rumwe nabo batangiye kuvuga ati kucyashyira amategeko akayica ngiye kuvuga ijambo rishobora kubabaza abantu benshi ariko ngiye kurivuga hari ikintu kimwe kibabaje uyu munsi the scientists sibo bagira inama abanyapolitiki uburyo kuri management ya covid abanyapolitiki bafashe covid bayimenya cyane kurusha n'abahanga Eh ikibazo gikomeye cyane hari umuntu no buretse wivugiramo wampaye uceceka mvuga ibyanjye nanjye ariko wajya kuvugira uyu munsi nicyo kibazo gihari abahanga mu by'ubuvuzi abahanga the scientists bakomeye sibo batanga imirongo guidelines za mbere zigenderwaho mu kwirinda covid usanga abanyapolitiki baramenye covid kurusha abahanga kurusha abavura kurusha abavura so ibyo nibyo makuru yakoze musari iki harafata ibyemezo bakabirengaho kuko azi yuko he knows it from the political perspective hari ikintu ushaka kunsuzuza narangije urumva rero niba ari uko bimeze bihise bihura neza neza n'ibyo abantu bamaze iminsi baganira ku mbuga nkoranyambaga bavuga ati kuki abanyapolitike aribo basobanura covid ni ubwayo kurusha abaganga abanyapolitike bazi covid cyane kurusha abaganga so I wonder why bagasaba no gutwereka ukuntu abaganga banduye so ibi bintu ni bareka abaganga batwereke what's going on kuko uyu munsi niba makuru avuga ko ari abantu batarenze bangahe wagakora gina ihuriro ihuriro bikarajya bimufashe karajya bimufashe my dear brother hanyuma sindajya kure n'ubundi ya iyi covid ntabwo ndi kuyikura kuyikuza cyangwa se kuyirata bajya guhagarika champion y'u Rwanda batubwiye ko batakwihanganira kubona abantu bakwirakwiza covid bayikwirakwiza batagenda n'amagambo ya ministre yes ntabwo dushobora kwihanganira kubona abantu bakwirakwiza covid bashaka kumara abanyarwanda bayikwirakwiza bajye bari hamwe bafungiye ahantu hamwe ndetse
bategeka urwego rushinzwe umupira w'amaguru rwitwa Ferwafa kubapimisha vuba hanyuma bagataha bamaze kubona ibisubizo byabo. None mu makuru dufite kandi y'ukuri abamaze gupimwa bose basanze nta covid barwaye. Ubwo rero bazadusubiza abakinnyi bacu ari bazima kuko bari biragaragaza ko ingamba zo kwirinda twazishyize imbere turabikora. Nje ntekereza yuko guhagarika shampiyona no gupima byari gukorwa ariko bikaza kuduha ishusho rusange y'ikigomba gukurikizwa kugira ngo shampiyona icyumweru kimwe cyari gihagije kugira ngo bakore assessment bayihereho abase kumbona bampaye amakurere ntafite ngewe. Komeza ariko gutwumve icyumweru nyuma ya hakaba aribwo hagomba gufatwa umwanzuro bamaze kureba ariko uyu munsi wa none reka nkubwize ukuri ndakubwiza ukuri niba abantu bose bamaze kugara ibisubizo byabo ari negative uhera uvuga ko abantu aribo bakwirakwizaga covid ese mbere yo gufata ibi byemezo nge nita ko bikakaye ubona batari bakwiriye kubanza kuvugana n'abatekinisiye b'umupira. Nge nakubwiye yuko uyu munsi politicians bar understanding a better the management of covid than the doctors and the others. Ikibazo ndi kukubaza ibibazo nagakwiye kuba ndi kubaza abandi kusimba bona reka mbibaze wowe guhagarika umupira utitabirwa ukareka expo yitabirwa ukanakangura abantu kuyitabira. Mon frère reka mbwire ijambo rimwe nge ndakubwiza ukuri ko simbiza ariko ibi bintu ni nko gushaka guhandura ivunja ugaca ikirenge as simple as that. So kandi cya kabiri ndabivuga ushaka kuku umuntu wese ugufite ikibazo nubwo wabyinira hejuru y'amazi yakubwira ko umutera ivumbi nubwo wabyinira hejuru y'amazi yakubwira turi muri antera ivumbi. So reka tubifate gutyo nta kindi ariko biteye isoni niko nabivuga se aya mafaranga apfuye ubusa ntibari kuyakoresha n'ubundi n'imyitozo igakomeza abantu bagakora ese advantage muhaye adversaire bamwe komeza imyitozo wenda abandi si ikibazo ese demarrage y'ibi bintu izagenda gute nyuma yaho kugaruka se nibagaruka bakapima agasanga harimo abarwayi bazababona byo muzabubarinze se bazababona kuko harimo abakinnyi bagiye mu mahanga sibyo tutazi uko yabo birinda harabacu hano bagiye mu ngereka nkubwire rwose ndanabivuga undakarira ndakarire uko niko kuri iki cyemezo ntabwo cyari gikwiriye ntabwo cyari gikwiriye nubwo bavuga ngo ikibabaje cyane ngo abantu bagiye bakora ngo ibintu ngo byo guforoza by'ibicupuri babagaragaje se ntagiye icyo kibazo mbaza ese ubu ngo uyu munsi wa none leta y'u Rwanda nisigaye kingira abanyabyaha ikibaba cyangwa sikavuga ibitariho cyangwa se bitariho ubu kigaragara ni kimwe abantu bamwe bazavuga ibintu mu buryo bubiri sore ibi ndabikora no kuvuga ngo nibatabagaragaza bazavuga ko ministre yabeshye nge n'ubundi bwo zaba yarabeshye kuko abo bantu bitabayeho bizaba ari ukuvuga ngo ni ikintu cyabayeho cyo twita hoax icyuka etre nibatobarire rib ko bavuze ko bayibihaye iratangaza ikavuga situation iranakora iyo batwereka bakoze mobile money ba fake inze bakatwereka abandi kuki batatwereka ababikoze mu mupira kugira ngo turebe tumenye what is the hidden ni bande kuko bande ministre ni urwego rukuru pe rukuru wicara kuri television irenze imwe na maradiyo akamuhamagara arenze abiri atatu atanu n'imbuga nkoranyambaga zose bakandika ko yabyivugiye ngo hari n'abakoresheje impapuro mpimbano bahembye ibipimo icyo ni n'icyaha gikomeye umuntu ahabwa igihano kugira ngo hafi kugeza ku myaka itanu urumva hakabamo n'icyaha gikomeye cyane gushyira ubuzima bw'abaturarwanda mu kaga ubeshya ngo ubeshya uri muzima kandi u Rwanda ubigambiriye ibyo noneho uwo muntu aba bantu babikoze niba baravuze ko abantu baturuka hanze bazana impapuro babeshya ko ari bazima baje kwanduza abantu bazabihanirwa ubwo nabo ngabo niba bashyire hanze bavuga ati ni gasogi aha ubwo abayobozi ba gasogi babafata yes nimusanze bafatozwa babajyane ni igicumbi babafate ni aperi babafate uwo ari we wese ariyo muri icyo gihe niba adahari koko ntihazagire batinya kuvuga niba badahari rero biragaragara yuko ibi bintu byakozwe mu buryo budasobanutse
ubwo niba tuvuge ko bahari bazahano niba badaharise kandi byaravuzwe mu kanwa ko ari impamvu yagendewe eh kuko bavuze ngo kurwara si ikibazo ikibazo nuko harimo nabantu bahimba eh kurwara byo si ikibazo barabivuze gucyo wewe ntegereje reka tubwire icambo rimwe tuzakomeza kubyibutsa we shall never back down on this eh waba abantu bakoze ibyo bintu kuko ni ibintu bibi cyane bitese ni nagahinda baba hane baba bagaragare baba twereke kugira ngo nabandi bigire yezu ya bensir niba bafata igisambo kibye kuri momo bakagishyira imbere y'amateleviziyo bafata n'igisambo cyazanyiza umpapuro bakerekane ku mateleviziyo sibyo niba ntacyo rero hagombe habemo casualty ibi bintu utigute cyo ndakubwiza uko nimutabaruka byumva no kongo ibi bintu ibi mu izina ry'Imana nkuru nsenga ibi bintu umva ukuntu ngiye mbyumva ubwo nituvuze ko bagomba kubahana niba ntabo rero ntabo uwabivuze wese ngo azaba aritwaza umwanya arimo avuga ibidakwiriye agombe yegure ubwo butwari bugirwa n'abake ntirye niko mbyumva eh so hanyuma twikomereze turimo gushima no kunenga yes absolutely yes twagize no kunenga hanyuma ndashaka kubaza hari ikindi kintu abantu bagomba eske urakinenga turaza kumwita ku uyu muntu hari umuntu ufata icyemezo gikakaye tumuzane none hacya tumuzane mu isaha mu yindi minota ikurikiraho inde uyu muntu weguye akavuga yuko adashobora gukomeza mwarimu ko adashobora gukomeza kwigisha ariko njewe ku giti cyanjye njewe nkakakoza nkuriza Charles uyu mwarimu afite ikibazo gikomeye burya kugira ngo umuntu abe radical cyangwa se navuga gute abe umuheza nguni urumva abe umu extremist mu kintu runaka ni ibintu abantu benshi bajya bavuga ibi bitwere ku rugero uburyo umuntu afatamo ibintu akabifata mu bundi buryo agahinduka abaye umuheza nguni muri icyo kintu kuko uyu munsi wa none kwambara agapfukamunwa bibiri yibuza aho umuntu kwambara agapfukamunwa ba urajyewe wenda uraza kumubaza araza kudusobanurira mu kanya kuko iriya ni letter yo kwegura bibiliya itwerekera he ko kwambara agapfukamunwa ari icyaha ko gukaraba intoki ari ikibazo oya kubyo intoki byo ntabwo bavuze ko ari ikibazo ariko abikora mu bwisanzure bwe kandi abikora kenshi gashoboka ku mu bwisanzure bwe ibyo gukaraba urumva ariko agapfukamunwa ko ngo no njyewe ntabwo njya ninjira mu myizerere y'umuntu nubandwa mubonye ariko bandwa sinabijyamo bya bindi abantu bavuga ngo bari gusenga ibishitani oya abari gusenga imana ye niba wa wundi avuga ati imizi mikurinde ibyo biramureba ufite uko abyemera n'undi nawe afite uko abyemera ahubwo umuntu yamaza kubivuga utyo ubikura he mbikura muri bibiliya hana ukamwiza bibiliya ukivuga yigeze iba specific ivuga ngo covid ese nkubaza akazo kamatsiko ubu uyu munsi sibyo twumvikana umuntu uba ahantu hari ivumbi yambaye agapfukamunwa kugira ngo ivumbi ritamujya mu bihaha bibiri yabimubuza ufite uko abyemera cyo yabimubuza ibyo ni byo utabyemera icyo rero nicyo mvuga yuko harimo ikintu ngiye nita ubuheza nguni harimo abantu benshi basomye bibiri bayisoma nabi aho kugira ngo ibayobore irabayobya buriya rero iyo uvuze ngo bayisomye nabi buriya nabo bari kumva nawe warayisomye nabi nta mukecuru wibuka bakari nijabo bakoze desante ikaroni umuzi wa mukecuru uvuga ngo bibiri mu buza kwambara agapfukamunwa ntabari wa kangahe yasomye muri Yesaya wera bifite umwe ati rwose tuzagapfuka kangahe badupfuka umunwa umukecuru rero mu by'ukuri nta mukecuru hari ibintu bimwe ntekereza yuko biba birimo ko umuntu yatannye yarenze n'umurongo w'imyemerere bitewe n'ubujiji bwe ndakubwiza ukuri ariko uriya ni profe ntabwo profe arinjije ni profe kuri rwego ni profe muri secondaire iryo jambo muri vano naryo riragayitse ntabwo rigayitse ariko mu rwanda tuvuga profe yigisha muri secondaire ibyo ni imvugo yanyu niko muri manza ntabwo ari imvugo yacu niko bivugwa ugiye no mu bitabo bose urasanga uri professeur d'anglais professeur de français muri secondaire yes ni umuprofeseri muri make yes professeur yes
urumva rero ntabwo uribuze kuvanga umuntu ninjiye cyangwa ntagatitire nawe wigeze gufata wifuza ko kakuguma we ntabwo ari titire umuntu yiha iyo bavuga professeur d'anglais bitandukanye na ya professeur ya titire uvuga ni numwarimu he's a teacher bishire mu rurimi nyine babivuga mu teacher nyine ni teacher ariko ni professeur d'anglais akansenya ni muri primaire oye nariye ni zikutabizi wa enseignant ni muri primaire n'enseignant kare ntansenya wa muri he's a teacher teacher in English I go in français c'est quoi sansenya ariko narumero yego kansenya se ko ari umwe professeur ni bon okay hari nawe ari umuntu wigeze kuba tubyemera ko ari ansenya buretse gato wigeze kuba umu professeur yes ko ari titre byemera se uri professeur ntoya nuza ne bya professeur uriya warangije inzego zose bitandukanye nibyo ngiye ubwo muri make ariko ijambo rimwe rishobora gusobanura ibintu byinshi kandi abantu batize indimi baragora muri make uri wari professeur abantu batize indimi okay professeur kumusobanura ibintu bijyanye n'ijambo muri mbese uramugora abazingo rimwe kugira ni 11 bese darumye ushobora kwintegera imitsi ufite mu mutwe nka ipd uruba nguko rero niko bimeze ubwo turaza kumuvugisha atubwira uko abyemera naho abikomora mbese uko abyemera utabara kwari ikintu kimwe nshaka kugira ngo mbere na mbere cyangwa tubaze duhamagara wa muvandimwe muhamagare ibindi tuze kureba kuko njyewe ndaza uramumpa ndamunenga rwose ababizi kandi ndamunengera muri bibiliya muziza ubuheza nguni ntuzi urashaka munenge gute urumva ni nka byari byo kuvuga ngo urumva ngo simfate indangamuntu ngo ubundi ngo ubusa umuntu agushatse yakubura ni nka byari umuntu ajya aho ngaho akisaza mu mutwe bakamuha convocation kuri ribu akavuga ngo ngiye sinyitaba ngo nzitaba iya nyuma rwose bashatse kuguterura bakubura aho uri so gukora manda yo kukuzana bakakuzana bari bari kumuhamagara nabo cyangwa se nk'umuntu ugasanga aho ari hose aravuga ati njyewe urumva gutya na gutya hari inyigisho z'ubuyobe abantu bagiye bigishwa nyinshi cyane ugasanga hari abantu bitwa nk'abangaba uwitwa David Crash yafasha abantu be abatwikira mu rusengero kubera ibintu nk'ibyo kibwetere nuko yadutse kubwi uzi ko kibwetere yatwitse akagera no kwandika twika n'abanyarwanda bahiriyemo ibyo rubizi akaburirwa irengero ntiyahire we ntiyahiriye we ntahiremo umuntu akaza akagushuka akakubwira ukuntu udakwiriye gukora ibi nibi nibi hari ibintu byitwa conspiracy abantu bahari bakora ibyo bintu bakabikwirakwiza ku isi yose ibyo rero no mu madini byaraje birado ariko umuntu aramutse ariko abyemera ariko ntabikwirakwiza hari icyo wamunenga iyo ari ibye gusa akaba ati ngiye ibye sinjya mbikora ubu se nkubaza akazi k'amatsiko harimo abantu bavugaga yuko indangamuntu ari ikimenyetso cya shitani si byo hari n'abatangiye kuvuga ko urukingo ari ikimenyetso cya shitani hari n'abavuga ibyo byose ni ibintu iyo urebye mu myumvire y'abantu nk'ubu ngubu kuko mutabaruga akankubaza wagira umuntu inama yo kwanga gufata indangamuntu kuko ariko abyemera buretse gato soba tufasha abantu oya iyo umbwiye ngo nagira umuntu inama buretse gato kuko nuva ari ibintu ushyigikiye ntazi ubwoko bwawe wumva nkamubwira ibyo ushyigikiye buretse se mbikubaze noneho bimba wareka nkabivuga ariko waretse nkabikubaza bimbaze ubu nibyo urabizi ko hari abantu ibidini idini reka byite gutyo amadini bimbwa ibidini oya kuko ari amadini abemera kuriya ntabwo ari abayoboke ntuzabeshyira abantu ngo abayoboke banyu bameze gutyo ni ibintu by'ibidini tutazi ubwoko bwabyo byaje wenda byo mu minsi y'imperuka reka tubyite gutyo namubonye uraza kumuvugisha mwaramutseho yego professeur amakuru ni meza muri kumvikana kuri TV 1 ndetse na Radio 1 muri iki gitondo mwabaye mwihanganye nk'iminota nk'itanu nta kibazo turaza rwose tuguhamagare murakoze mutabara kumvise abantu bavuga yuko indangamuntu ari ikimenyetso cya shitani ari ibintu nk'ibyo ngibyo sibyo se nawe wumvise na mituweli rwose na mituweli ubonye wa muntu bamurambitse hasi avuga ati rwa nkubita wagira sinzafata mituweli ni ikimenyetso cya shitani mituweli yangiye se wowe ntabwo ariko bavuga bati ngiye imana arayishyuye mituweli yesu yarabyishyuye hanyuma wowe wagira umuntu inama yo kudafata indangamuntu oya umvije inama njye namubwira impamvu mbikubwiye ni uko wari uvuze ngo nese urambaza urambuye ngo ndagusubiza ngo umuntu ngo imyemere ye ngo abyemeye ngo ntabikwira ku izina ryo bitwaye nyine reka ngusubize noneho umuntu namubwira ni uko ubyemera niba ari byo bikurimo ntuyifate ariko niba atari kubyemera wibwiye n'abantu gutya gusa fata indangamuntu ntakiri bugutware niko abyemera sibyo kuko n'ubundi reka nkubwire ntituzi ko akaboga
kariwe ariko mu rugero kuba ku mubiri none se ko aravuga ati sinazirya agahitamo kurya bya bindi bindi sinzi kubabyita oya ibyo nokwirinda kugira none se kugira utamubwira uti zirye rero oya ibyo iby'ubuzima tubitandukanye n'ibintu bigufasha service isanzwe ariko nibindi niba yumva iyo service atazayikenera utabaruka ubu koko urambwiza ukuri yuko wagira umuntu guko ariko wemera gureka gufata indagamuntu niba ariko abyemera waba umuroshye nge sinamugiriye inama nta nubwo ari inama n'abamugira we kuko yabatazayifata nahinga nasahuza yabatazayifata gufata indangamuntu ibyo byiza byayo ukabimubwira nakamaro kayo nibyo hanyuma atabyumvise natumuka wanje nibyo byo kwiyumvisha ngo shitani ngo ni ikimenyetso cy'inyamaswa ariko ubundi iyo nyamaswa ni iyi nyine atabyumvise nakomeza ngatumwuka wanje hari ibintu byanditswe mu byahishuwe no mu gitabo cya Danieli abantu bagenda bagafata bakitiranya bakabiyinterpreta uko babishatse niko abyumva njewe kera njya guhumuka ku maso hari idini narindimo sindi bivuge bari bakugize imbata bigeze aho ngaho ndicara mbaza umuntu witwa Maniragaba ariko Maniragaba ubundi ibi bintu si ubugo giturimo ubwo umuntu akaza ati nyamaswa ati nyamaswa ati nyamaswa ati ntabwo reka twumvikane ndicaye ndatekereza byafashe umwanya munini ndatekereza ndamuhamagara mpamagara umuntu witwa Maniragaba hari n'undi witwa Gayuhakimu ntabwo rero twumvikane nge ndabona iyi dini nyivuyemo kuko ibi bintu bwabyo turi mu kurya ni ubuyobe kumva icyo gice twari turimo cyariciye kuri mezomeri cyongo kijyana ngo aricyo kiri mu minsi ya nyuma ubwo mwari muri rebellion iyo dini ukuntu yavugaga rero icyo gice cyavugaga yuko ubundi imperuka yari yegereje gutotezwa kwacu kugeze inyamaswa ije urumva harimo ibintu byinshi cyane ibi byose uvuga noneho ndavuga ariko mana yanjye ikintu cyatumye rero nanatekereza nari mvuye ahantu hitwa Inyamata ndi muri bisi muri izi modoka icyo gihe hakoraga imodoka byitwa bya Rugeri n'amadayihatsu tugeze hano kuri puwaru umuntu umwe aravuga ati Yesu we uranyumva neza ati dore ibyo bibiliya yavuze birasohoye ati ubwenge bwa benshi buzagwira ati reba nk'uyu muhanda uca hejuru y'undi ati Yesu we ati udutsindishirize Yesu we ubwonko bwanjye butavuga ariko ibi bintu ntibwoko ki wa muntu tugeze aho twageraga ndamubaza ariko se mbwira mwene da ndamubwira nti Yesu ashimwe adahimbazwa ese mukozi w'ima ubundi musengerayo ambwira itorero iryo torero yambwiye nasanze nanjye ariryo ndimo icyemezo nafashe urakizi se nahise mvuga nti mbwira abo bamaniragaba n'abandi nti mugumane ubujiji bwanyu sinzi aho bari na n'ubu ngubu rero nibyo ubona ni abo ngabo batemera agapfukamunwa ni ba bandi badakozwa kuboneza urubyaro kuko ijambo ryo barivuga ngo mubyare mwororoke mu ngari n'umutsanga wo ku nyanja bakirengagiza yuko imana yabibwiraga nde Abrahamu iyo si yari ituwe n'abangahe ubu yamaze kuzura uyu munsi wa none niba icyo gihe isi yari irimo Abrahamu n'abandi bantu wenda bara bibereye ahantu mu burasirazuba bwo hagati hariya hafi wenda za Babiloni urabyumva neza hariya muri za Iraq wenda Turukiya ahantu nk'aho ngaho n'ibice bimwe bya Irani cyangwa se wenda hano hafi y'imigezi ku mugezi wa Nile uyu nguyu mu bice bya Egypt aho ngaho nk'uko wenda tubirebye tukurikije uko bimeze ari abantu batarenga wenda 400 ku isi ifite ubuso bungana uko bungana kuko wowe warangiza ukajya kubwira umuntu wituriye ahantu mu kibahima abana bamwe adashobora no kuba yakora inshingano ze z'urugo kubera atinya abana bacucikiranye umubwire ngo byara wororoke nk'umucanga wo ku nyanja icyo gihe abantu baryaga imbuto ntibatekaga gahunda y'imana yari sawa bari bameze neza uragenda gukamanura ipapayi ukarya waca heri ukarya umwembe waca hano ukarya ibindi byose wagera hari inanasi zikaba zirahari watambuka hirya nopfu ukabura ziriye ubwire umuntu urwana no kubona ubugari urwana no kubona kawunga ngo bahirize itegeko rya Imana yahaye Abrahamu ngo wore umwuzukuru wa Abrahamu umwuzukuruza byara wororoke nk'umucanga wo ku nyanza mwuzuri si ubwo ni ubuyobe niyo mpamvu Bibiliya ushatse kuba umuheza nguni ukayijyamo umuheza nguni ushaka kuba umuheza nguni mwiza cyane ushaka no kwiturikizaho igisasu ariko Imana itubwira yuko tugomba kugira ubwenge rero ndakubwiza ukuri ariko reka nkubaze muri ubwo bwenge uri kuvuga tugomba kugira wemera ko wize amasiyansi wemera ko umuntu wa mbere ari Adamu
iyo tugera mu bintu byo kwemera ndashaka kubwiza ukuri usubize neza nk'umuntu wize iyo tugiye mu kwemera ko twarize wemera ko umuntu wa mbere ari Adamu waremewe hariya nanjye ngiye kukubaza kwazo kamatsiko suransubize ishyo oya reka nkubaze wewe usubize kugira nanjye gusubize oya ibyo ni ibitego baba ari umaze usubize nje nkubona buri dimanche uri kuvugisha oya gatoya baba ari umaze usubize urambaza okay mutabaruka wemera yuko science ubwayo nta muntu wayihimbye ahubwo icyo twabonye ni exist ire existing naturally icyo tubona na application yayo dusobanuye icyo twayikoresha umuntu wa mbere ukubyemera na Adam ibyo science ivuga njyewe ntago ndi mukwemera science ndemera iby'Imana iby'Imana ni bibiliya hariya Adam yari hariya ibyo nemera njyewe mukwemera ntago ndi buhuze ibyo bya science iri aho ngaho ndemera yuko according to Bible according to my faith umuntu wa mbere ni Adam ngaho kujya muri according to reality noneho science rimwe na rimwe nakubwiye yuko nta wigeze uyivumbura na abantu bashatse kujyanana nayo science exists God yari created the biggest science is God mwaramutseho professor ego amakuru natwibwire to makuru ni meza uratwibutsa izina ryawe n'ikigo wigishaho Mushimiye Shadrack. Shadrack. Wigishaga ku kihe kigo? Ecole primaire Binogo. Binogo. Ndumva ko ari. Kiri mu murenge wa Mahembe. Wigishaga icyongereza ni nindi. Icyongereza. Hanyuma prof. Ngo wasezeye ku kazi. Wakwitaza gato ahantu hari abana yego ngo wasezeye ku kazi dukurikije ibaruwa turi kubona hano ku akazi kabuze muri iyi minsi ni ukubera iki wasezeye prof impamvu z'ukwemera kwawe ukwemera kuhe se kwatuma ureka akazi kandi akazi karabuze pe yego tubwire ijambo ry'Imana wagendeye kuki uvuga uti akazi ndagahagaritse okay reka noneho ngiye ngufashe abantu bari kuvuga ko agapfukamunwa ariko wanze kwambara ukavuga uti ngiye nkwica ibyo by'agapfukamunwa gukaraba buri minota buri segonde ibyo sinabivamo kandi ibyo bya covid muvuga ngiye sinzi mbaye mbiretse nibyo none se ukwemera kwawe gushingiye ku kiye gitabo mu bibiliya bibiliya batubwira imirongo byanditsemo ko kwambara agapfukamunwa ari bibi imana ibyanga gukaraba ari bibi imana itubwira kubahiriza amategeko yayo amategeko yayo aboneka mu gitabo cyo kuva nsomera umurongo wenda niba utanawe ufite hafi ugenekereze uvuga ko kwambara agapfukamunwa ari bibi ari itegeko ry'imana kubera ko imana itubwira ko itegeko rya mbere ravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye irikurikiraho ravuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe yego ntabwo igishushanyo yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa no mazi yo hasi mu butaka n'andi magambo akurikira geza ku itegeko rivuga agapfukamunwa itegeko rivuga agapfukamunwa ndababwira ibyo Imana izo ari zo aho bihurira n'agapfukamunwa yego bakubwa ngo Imana iratubwira ati hahirwa uwiringira Uwiteka akamubera ibyiringiro isomo riri muri Yesaya 26 Yesaya 26 usomye mu mirongo ibanza aravuga ngo ahiringira Uwiteka yego uwiringira Uwiteka izamurinda abe amahoro masa kuko ayiringiye umushikamishijeho umutima izamurinda abe amahoro masa kuko ayiringiye na Zaburi 105 ikavuga ku bijyanye n'abiringira ibitagira umumaro ibitagira umumaro ibishushanyo na Zaburi 121 uvuga yuko Uwiteka ari we murinzi wacu kugeza ubu sinari numva bagapfukamunwa mu byo wavuze nimujye ngira ngo mbabwire tubwire rasa ku ntego noneho
imana rero ikubuza kugira ibindi bigirwa mana tuyisimbuza aya mategeko ya covid rero nibigirwa mana nasanze yaje arwanya imana gute amategeko yaje arwanya amategeko y'imana ariko amategeko y'imana turayazi ni 10 nta hantu bavuga ko kuba wakwikingira indwara ari itegeko ry'imana ngo utari kurikiza kuba warwara n'uje kwa muganga ntabwo ari itegeko ry'imana sindi kumva neza ayo mategeko arwanya imana urimo kuvuga aho yakomora nyine nuko amategeko ya covid atubwira yuko tuzagira ubuzima tuzirinda tuzarindwa n'agapfukamunwa tuzarindwa kuko dukarabye kenshi navuga ngo yasimbujwe rero ay'imana nuko yaje akuraho umudendezo w'umuntu wo gusenga hanyuma tuganire iyo ushonje urarya iyo ushonje urarya kuki urya ntutegereze ko imana ikugaburira wenda cyangwa se ngo iguhaze mu bundi buryo ibyo ndya n'ibi kuko nibimeza mu butaka yabishyireho irema yabiremye kugira ngo bidutunge yabiremeye umuntu mbere y'uko inamurema hanyuma iyo urwaye ujya kwa muganga alo iyo urwaye ujya kwa muganga bishoboka ko umuntu yajyayo ndavuga wowe iyo warwaye ujya ujyayo erega imana niyo murinzi wacu araturinda ndabizi nanjye kuba nubu araturinze niyo mpamvu tunavugana tutaziranye ariko nsubiza wari warwara ntangira mwiringira imana nigira mwibyiringiro mwizera n'ijambo ryayo ntabwo ndarwara mu buzima bwawe nturarwara mu buzima bwanjye nararwaye no kwa muganga njyayo barakuroze oya hanyuma urubatse urubatse ufite n'urubyaro yego umugore wawe yagiye kubyara ajya kwa muganga ageje hari ikibi bamukorera se hari ikibi bamukorera ku buryo wavuga uti kujyawe nama burakindi none se kuki utuma ajyayo kandi urumva kujya kwa muganga ari ibintu birwanya imana kujya kwa muganga ntabwo birwanya imana abaganga baremwe n'imana burya abaganga baremwe n'imana ni nayo ibaha ububasha none ubabasha imana yahaye abaganga ko ari nabo badusobanurira ko kwambara agapfukamunwa byaturinda kuba twakwanduza bagenzi bacu cyangwa se ngo nabo batwanduze kuki ibyo bipinga kandi nabyo numva ari imana bibahaye nuko hano aho bigeze byakuyeho umudendezo wo gusenga ariko n'ubundi abantu barwaye nta mudendezo baba bafite barwaye nta mudendezo baba bafite umudendezo buhari da barwaye ubu urwaye ufite umudendezo umudendezo ni uko umuntu akoresha umutima nama we kandi iyo arwaye umutima nama we urakomeza ugakora ese mwari agapfukamunwa nubwo wenda utagakoresha wambwira ibyiza byako ibyiza byako nubwo utagakoresha ariko bya byose nta bintu byose ariko wabinenga mbwira ibyiza byako ibyiza byako nuko gashobora gutuma hari abagakoreshaga cyane cyane nko kubyuma ibyuma abasya abasya ku mashini zifite aha nabo hari icyo byabarinda hari icyo byabarinda gutyo hanyuma iyo baguri kwigisha abana babaga ari benshi haramutse harimo urwaye akakambara ntiyanduza abandi hanyuma n'abandi bakakambara ntabanduze byo hari icyo wabinenga haramutse harimo umwana warwaye akambara agapfukamunwa ntiyanduze bagenzi be hanyuma n'abandi bakakambara ntabanduze hari icyo wabinenga warwaye ajya kwivuza ariko atanduje abandi urwaye ntaba ari muzima ashaka kujya kwa muganga akajya kwivuza yego igihe yaba afite indwara zakwanduza abandi ashaka kujya kwa muganga nyine
ariko muri bwa bwirinzi nyine kugira ngo utanduze abandi nibura ukagira ingamba ufata urabyemera muri izo ngamba se wambaye agapfukamunwa kugira ngo utanduze abandi ukajya kwa muganga n'abandi bakakambara ngo utabanduza ubwo ntabwo baragiye kuba batarwaye hari icyo bitwaye erega ikibazo kiraho nuko kaje gakuraho umudendezo w'umutima nama w'umuntu cyane cyane ikintu cyiza gisimbura itegeko ry'Imana kuko mbere butabagaho none se ariko noneho Imana ijya kurema abantu hari ubwo yabahaye imyambaro yo kwambara yarayibahaye imyambaro ni ukuvuga cyagiye bavuga ko bari muri Edeni bakajya ku giti cy'ubugingo bakabona bahumutse bagasanga bambaye ubusa imyenda bari bayisize mu rugo imyenda bari bayisize ahandi bambara ubusa ni ukuvuga ngo bari bayiyambuye umwenda bari bambaye bari bawiyambuye kuko umwenda bari bambaye ni ubwiza bw'Imana bwari bubatwikiriye ubu urambaye nambaye none se waba uri gukingira iki kandi n'agapfukamunwa tugashyize nk'umwambaro utuma tutanduza abandi cyangwa twandure nk'uko twambara umwambaro kugira ngo tutiyandagaza ku musozi hari icyo byabitwaye umwambaro wambara ku mudendezo wanjye n'akandi ukakambara ku mudendezo wawe ntawufashe umutima nama ubyemera ariko n'ubundi ugiye ku musozi wambaye ubusa bagufata mwarimu nuko imana yaduhaye imyambaro nyine imana cyangwa yaduhaye ubumenyi bwo gukora imyambaro tukayambara niyo yayiduhaye kuko n'ubwo bumenyi niyo ibutanga ariko burya n'agapfukamunwa mbona gakoze mu bitambaro kandi ni ibice by'imyambaro nako ndumva ari imana yakaduhaye imana yakaduhaye niyo rwose niyo kugira ngo tuyimure tuyivaneho ibyiringiro bafunge ishingiro zayo aho abantu bateraniraga bashinga bakayoboka imana ariko mwarimu ndari kugufata nk'umuntu ujijutse muri karitsiye abantu bose bakugira icyitegererezo sibyo insengero zujuje ibisabwa ntizafunguwe iwanyu ntazifunguye igiko n'ibisabwa simbizi kugira ngo umuntu asenge imana ibisabwa ntabwo bizi ujye ujya mu nama z'abaturage zo kumuntu tuganira nama zijyamo ntabwo basobanuye ibisabwa kugira ngo insengero zifungurwe isuku guhana intera amazi n'isabune byo gukaraba ibyo byose ntibabivuze ntabwo babyumvise ni ukuvuga ngo urusengero rwambuwe icyo rwitiriwe ubundi urusengero ni iki mwari urusengero ni iki nari amazu azitiye ibonaniro aho abantu babonanira n'Imana izina ry'Uwiteka hanyuma ndi kumwe na Kenisi dukorana hano mu kiganiro nawe arashaka kukuvugisha muraho mwari yego ariko ngiye ntabwo nabamenya amazina muranyibwira mumbwire n'itorero musengeramo amazina nishimiye Shadrack ukaba usengera muri itorero itorero usengeramo kuko nta ndi ririho ok basi se wo urasenga ku giti cyawe usenga ku giti cyawe idini ya bibiliya urakoze cyane hanyuma se niba nta torero mufite bigaragare ko nta n'inyubako mugira aho muteranira aho duteranira muteranira he Shadra muteranira he ijambo ry'Imana urakoze cyane hanyuma se ko numvuga se ko numvuga ngo amasengero ngo barazifunze ngo babuze abantu guterana ubu se hari ugeze kubuza guterana ni waba usoma bibiliya yawe hari ugeze kubuza gusoma bibiliya
abasha gusenga igihe cyose aho ari hose abasha gusenga none sa rwabe kubujije ibyo ngibyo nange ndasenga igihe cyose hari naho ahaje ateranirwa ateranirwaga abantu bagasenga imana kandi wabwiye ko nta nahamwe barizwa bakungurana ku ijambo ry'imana bagahana ubuhamya bagakomezanya ariko abantu bajyayo aho ngaho niho batagiye ariko aho hantu bajyayo ahubwo umenya nta makuru ufite mwarimu hano abantu baraterana hujuje ibisabwa rwose hari ibyo bagomba gukora byo kwirinda ubwabo bakaganira ijambo ry'imana ingoma y'imana rero ingoma y'imana n'amahoro uko abantu bagahura bagashinga cyangwa se bakayoboka umuntu akurikije uko umutima nama we umubwira nk'uko azirije n'imana ntabwo ijambo ry'imana rimbwira yuko dusenga imana hari umuntu uva kondisiyo ngo byinjira ku buca kugira ngo usenge ariko imana ni iri hejuru y'ibindi byose ariko bibiri tubwira yuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye nayo biri kumwe natwe ijambo ry'imana ritubwira ngira ngo uzi icyo bita amasinagogi sinagogi ntabwo zari inzu zubatswe z'ibitangaza nk'insengero dufite uno munsi kandi itorero mbere na mbere rihera mu rugo iwawe hari uwaba warakuje gusenga we n'abana bawe n'umugore wawe none se muvandi ko bibiliya itubwira neza yuko muri Hozeya 4:6 yuko ubwoko bw'Imana bupfuye kubera kubura ubwenge aho nawe ntiwaba ugiye kujya muri abo bantu babuze ubwenge babuze ubwenge yego na muri Yakobo aho ngo ni babuze ubwenge abusaba Imana none Imana Imana rero ni itanga ubwenge niwe kuna yo yambaye umurongo n'umugendezo wo kwishinga ariko nta murongo n'umwe wa Bibiliya watubwiye uhagazemo ku byemezo byawe kandi nayibabwiye oya biraho bavuze ni ibintu rusange biraho ngo nta kimwe kirimo kuvuga ngo Imana kuvuga ngo ibigirwamana ni ibihe ikindi bivuga yuko Imana ariyo izaturengera n'ibindi byose byo turabizi hanyuma uze gusoma mu migani 10:7 sibyo 10 umurongo wa 7 niba ufite na Bibiliya warebamo ufite Bibiliya ntabwo negeranye nayo niba uze gusoma imigani 10:7 umbwire icyanditsemo ni umurongo Imana impaye kugira ngo nkuguhe utubwiye natwe twumve ikirimo uyu ni umurongo ugira uti umuntu uwo ari we wese whoever needs discipline show the way to life but whoever ignores corrections leads others to astray ngira ngo wigishe icyongereza wabyumvise ni umurongo utubwira ngo umuntu wese ukeneye discipline urumva umuntu wese akeneye discipline kuko niyo nzira y'ubuzima imuyobora mu buzima ariko umuntu wese wirengagiza inama abashaka gushora abandi mu nzira y'ubuyobe aho si huri none se muvandi kuretse akazi umuryango uzatungwa n'iki umuryango wawe ntuwugambaniye uzatungwa n'iki muzarya ubuhura nka Yohana bizagenda bite ntabwo ubuzima bwanjye gubate kuri aka kazi reka da ntabwo ariko ntabwo ariko ku ntabwo ariko bwubakiyeho bwubakiye he bwubakiye he bwubakiye ku Uwiteka hanyuma se muvandimwe ko bibiri tubwira ko ubu umunegwe mu kazi kavi ndimwe n'umurimbuzi kandi akazi ukaba ugasize kandi Uwiteka Imana yatubwiye yuko ugomba gutera intambwe imwe 99 Imana ikazi guterera Imana itubwire yuko ubwoko bwawe burimbutse kubera kuri ubwenge hanyuma ako kazi ukaba ukaretse nizera ko ariko kaguriraga abantu umunyu maze niba arabiganiye n'umuryango mbese wigeze ubiganiraho n'umugore wawe mufata umwanzuro ko ugiye kureka akazi hari akandi ufite hari akandi ufite
akahe kazi muvandi eh akahe imirimo yose aho hose niko bigisha kwigisha byarambangamiye ah okay muri make kwigisha uri warabirambiwe oya yarambangamiye ukwemera kwanje amabwiriza yabyo yarambangamiye ukwemera kwanje ubu rero ari uko nanga akazi cyangwa se nanga gukora ashobora kupfobya akazi ngiyuko iyo ngiyo ari nk'inshingano Imana yaduhaye kugira ngo tubashe kubaho niko tugomba gukora tukabaho ubu rero tukabaho Imana idufashije ubu dusoza rero ndashaka kubaza akabazo koroshye ubu ngubu akandi kazi uzakora ko nubundi uzajya hose uzambara agapfukamunwa kuko keretse uzaguma iwawe mu rugo wifungirane wishyire mu kato Imana yifashe umurongo w'ubuzima oya retureke kugerageza Imana wowe uzajya unyura hese uzaguruka uzajya uci kuzima uhingukira ahantu mu musozi kuko nujya mu muhanda utakambaye bazagufata bakujyane kuri kamarampaka wicareyo unarareyo ugo suzavuga ko ari ibigeragezo bya shitani ari iminsi ya nyuma cyangwa uzabivugira ko ari ukutubaha kwawe kandi tuzi ko kubaha biruta ibitambo ntukajye ugerageza uwiteka Imana yawe Shadraka reka nkwifuriza ibihe byiza ubwo wenda tuzongera guhura mu bundi buzima tukubona kuri televiziyo uri muri stade kamarampaka sawa mana yange Shadraka noneho tabaraka noneho ko ari wowe washyikiraga umuntu kwemera kwe uko kwemera kwe gushimbira umurongo gushingiye Shadraka rero jewe icyo navuze urumva sindi kwigarura ariko Shadraka nta murongo numwe ngiye yambwiye agenderaho ko nabaje agapfuka munwa kanditse ngo ibigirwa mana tabase ubona bagasenga Shadraka rwose yarayobye Shadraka urayobye cyarakubwiye ntarimo igihe umuntu agenda kibera umuheza ngundi bikarangira Shadraka yarayobye ahubwo Imana imube hafi kabisa Shadraka yarayobye uradushoje hari ikibazo arimo uyobe Shadraka Imana imube hafi Shadraka ariko ndamunenze pe nenze na shitani wamuyobeje kuko nabwo Imana ariyo yakuyobora muri iriya nzira kabisa ngaho rero ariko ikibabaje Shadraka ashyize abana be n'umugore we wenda niwe batarabiganiriyeho arabahe mu kihugu ubu uyu munsi mutabaruka ntabwo uyu munsi wakwifata ukavuga uti ndetse akazi nta n'impamvu ndimo ifatika uyu nta mpamvu urukundo we n'umukoresha arya kugoragoza ati urajyaye wabonye ko nawe bamuhamagaye abashinzwe uburezi barabuhamagaye ati ngwino ku karere tuvuga na buri nzira ati ntabwo naje na nambaye agapfuka yabuze inzira kuko ntaje muhanda atambaye agapfuka bamwe bazamujyana na stade ariko ntekereza ko abashinzwe ubuvuzi bamwegere bamuganiriza kuko ari guhemukira urugo Shadraka n'uvuga unavuga ibintu bye ntabwo bihuriye na bibiri ntabwo ibintu bye ntibiri no ku murongo ntabwo bitondetse oya bifite ikibazo ntabwo bitondetse kabisa baretse tugasoreza hano Shadraka ni udusoreje abantu benshi bavuze Shadraka reka twigende ubwo mbibutsa ku munsi w'ejo yuko ya cyamunara izaba no ku cyumweru ejo ni saa yine hariya muri ya nyubako y'ubucuruzi yakoragamo Kepler University ni ku Kimironko mu mudugudu wa Rindiro ni mu kagari ka Kibagabaga ubwo rero mukomeze mugira ibihe byiza ku cyumweru ubwo murabizi ni hariya imasoro aho iriya depo nayo akazi kazakomeza